Nk'uko mubibona ni Yuniha kuri kamera za Empower TV. Nta kindi cyanzanye hano, hari game twari twaprepaye n'abakinnyi ba Empower nk'uko mubazi, timu yose murayizi, si ngombwa ngo ndondore amazina. Dutegura yuko twabakorera aga challenge keza, ariko ndabona amasaha ageze kuko barasa nk'aho batinye iyo challenge. Wowe uri inyuma ya kamera cyangwa se wowe uri kure uzoreba ino video, hita wibaza ngo iyi challenge ni iyihe noneho yatumye batinya kuzira amasaha ngo dutangire iyo challenge. Iyo challenge uko iri kose ndazi ko iza kukunezeza kandi ndazi ko uza kuyikunda. Mwe rero ni ukudukurikirana aho ngaho. Ushobora kuba uzura mu video yacu buri munsi ariko ukaba utaragira subscribe. Subscribe ni bwo buryo bwonyine ukora kugira ngo udushigikire mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Subscribe gusa nayo ndihagije. Umaze kugira subscribe, shyiraho ka comment hariya, ubwire na like na partage ibikenewe, ari nayo share mu rurimi rw'Icyongereza. Ntabikishije amajambo rero, ndabona batangiye gushika. Umukino rero tujya gukina nansi wundi batera amatsiko. Mbere uko abakinnyi bashika, ngiye kubereka ibintu dukinisha. Nyuma gusa kubereka ibintu dukinisha, murahita mumenya game irabaryohera. Iki cyo ndakibasezeranyije. Nk'uko mubibona, murabona yuko iki ni ikirahuri, aka ni agakombe. Tugire amatsiko yo kumenya icyatumye dukoresha buno aka gakombe na kino kirahuri. Mu mwanya mutoya cyane muraba bamaze kumenya icyatumye bino bintu bibiri tubikoresha. Ariko gusa simvuze ngo turaza gukinisha bino bintu bibiri nk'uko nabibabwiye, kuko mwaba mureba gutya nta bintu by'amatsiko biteye, ariko n'ibintu by'amatsiko bihari ni ibintu biza kuba biri muri bino biboro naberetse. Mbabara unyandikira muri commentaire mbaze ngo ni ikihe. Sinda direct, ariko comment yanyu ndayikeneye. Hakongera hakaza kandi ibindi bintu bibiri mwaba mubona, ibibuni. Ku batangiye ino video bayireba neza, ndagira ngo mwabonye yuko ama matière première twakoresheje kugira dukore kino kintu. Ku batakizi, ni thé vert. Thé vert ku bayizi, Abanyaburundi barayisobanukiwe cyane, sinzi abaturarwanda ukuntu baza bayiga, ariko icyo nzi cyo en général iyi thé vert. Ku Banyamurenge rero bashobora kuba batazi thé vert, abataratuye mu Burundi. Thé vert ushobora kwibaza ngo niki? Thé vert ni nka sokuruza umuravumba, umubirizi. Sorry, umubirizi si wo uzura umubirizi. Kuri thé vert ni nk'isukari, havuyeho shitani hakurikira thé vert kubura neza neza. Thé vert ni ikurikira shitani ku bwonko kubura. Sawa, uko bimeze rero, murabona akandi kabuni gatoya karimo amazi ya gake, kandi murabona ko ari gato. Simvuga jus yavuyemo kuko ntibangiye kwamamara ibyuje, ariko icyo mbabwira gusa, mubwire amatsiko yo kumenya ibintu byose icyo bikora. Okay guys, ibintu bine ndibaza biri hano. Kiri kintu hano nababwiye icyo kimaze kandi ndibaza murabizi. Hasigaye ikindi kintu kimwe aricyo gisigaye ngo dushitse hano. Niba n'abakinnyi bacu bamaze gushika, bazi ko iyo umuntu aravuga izina ryiwe, murabazi, ariko kubera yuko ariko je ipanze, buri muntu aravuga izina ryiwe. Reka nzane ico kintu kimwe cya nyuma kigutera amatsiko. Nk'uko mubibona, si ikindi, aya ni amata meza cyane. Aya mata rero mubona hano, ushobora kwibaza ngo kubera ko ibazanye ibintu birura bya mbere ku isi, reka tuvuge ku isi, bakongera kandi bakazana amata, kandi tuzi ko amata atazajana n'ibintu birura, ni iki kigiye kuba? Bwira amatsiko yo kumenya ikigiye kuba. Yes, abakinnyi rero bashitse, muze mwinjire. Abafana bakeneye kureba ibyatumye dutegura bino bintu byose. Okay, nawe isaha zacu zigeze, reka dutangire n'umukinnyi mwakunze cyane mu mafilime amwe agenda atandukanye. Izina rye nawe nta wundi, ni Rukaniga wambaye kadutaramye. Yes, muramubona cyane, yakinnye mu mukutano. Ndibaza niyo filime yiwe cyane mwamumenyeho kandi yakunzwe. Hariya bawicaye barindira abandi bakinnyi. Hakurikiyeho Filipo Ame, umu acteur principal, afite amafilime menshi yakinyemo, abafana b'ubwo ngubwo baramuzi, nawe arahashyize cyarahari winjira abandi. Twakirukanye Razazahotsi, umubogari wakamejeje, umuhungu ukundwa n'abadiaspora, karibu hariya urahamagara. Akurikiyeho uwundi muhungu, ndagira ngo abafana biwe kera mwamumenye, yaje yambaye noneho amadineti n'inka ni nka Kofi Olomide, bamwita Dawudi. Ejo ndagira ngo abakurikiranye mba mwabonye video yiwe, yakinye neza cyane. N'abatarakireba icyo gikorwa bagende bakirebe, Empower Comedy featuring Regis Skits. Dawudi yakinyemo neza cyane, agaragara no mu acteur principal. Nk'uko mubibona rero, ndibaza abasore bose mwababonye ba Empower, habuzemo umuntu uyu umwe, habuzemo Nyabaraza. Abafana ba Nyabaraza, impamvu mutabona Nyabaraza hano, Nyabaraza yarwaye, niyo mpamvu atabonetse hano. Ibi twabikoreye abahungu, nta bakobwa twashyize muri ibi ngibi. Ubwo ngubwo abafana ba Nyanditi nande na Perusi na Royi, murihangana, muzobabonamo ikindi gihe. Ndabashije amajambo rero, game igiye gutangira. Game rero imeze gute? Ntitugire amatsiko rero yo kumenya game, ntitugire amatsiko rero yo kumenya iyo challenge. Iyo challenge nayo si yindi, kuko natangiye mbabwira ikintu kimwe kimwe mu izina. Iyi ni tevere, aya ni amata, iki ni ikirahuri, aka ni agacupa gato, aka ni agakombe k'abana, ko nta mwana uri hano. Uko bimeze rero ni gute? Aka kabuni mwamubona hano, tuba duhagurutse umukinnyi umwe, agaterere uko nikagwa hasi katademye, tuba tumusukira kuri kirumuna cya shitani kurura aka gakombe kuzuye akamwe. None nagira umugisha agasanga hazukiye ukuguru kw'iburyo, akagaterera kakadema gutya, tuba tumusukira ku mata meza y'inshyushyu y'umurenge, amata meza cyane yujuje ubuziranenge. Murumva ko ino game yacu izobiryoshye. Ino game yacu ifite round zibiri. Iyi ni round ya mbere, round ya kabiri turaza kubibamenyesha nayo izo bimeze bite, izo bitwika. Tutabicisha amagambo rero, reka atangire Dawudi. Oya. Tangira. Ni wowe utanga. Uriya niwe watangira. Uyu niwe utangira wenyine. Uri kubona ko njye ndungura musinzi? Oya, ntabwo. Mwe si niwe utangira nyine, ni nawe watangiye ijambo. Tubere akarorero. Reka tubere twagiye umwe. Turagusukira nawe. Twagiye. Iko mwacishitse nga. Twagiye mutuburire. Tevere yatukuraho umwuka. Erekera iyo. Oya, wavuze ngo nukuze. Yego, uko turakomeza ni hagati na hagati. Hasi size. Ni hagati na hagati, mureke nirahari. Haje amaso, umutima mubi wo. Nta mutima umusitari bro, umusitari. Oya, ko turagenda gutya, ni mwe batangiye guhamagara, je naje wa nyuma. Gotomera. Gotomera. Gira vuba kutabona n'umwana. Sa. Ubone kwigira. Twagiye bro. Ubwo turagenda hariya tugeze kwa Rutameza. Ndabara. Ese wayoze? Gira vuba. Kumva umuntu wawe wifata mu maso uvuye koga. N'ibitama nk'ibya kabiri. Twagiye. Nyirabara. Barayizi, barayizi. Twakwana, twakwana. Duhaguruke, duhaguruke. Oya. Duhaguruke. Uyu aranywa tubiri. Oya, birakayobye. Niko biza bigenda. Umenye iki? Rekera. Uja kuribwa uko biza bigenda. Reka ntacyo kurya. Tangira utangira. None se si wowe ushikiwe ko tuzacyari? Twagiye. Urakanguka nawe. Reka. Reka. None hari ikibazo, turindire mama. Nyine reka mari. Kambara kandi kwigisha. Imwa ni imwa. N'ibyanwa nk'ibya Mukamura ungana gutyo ukoye. Ufite ubwanwa bwo kwireba. Ega ni muza ni filime. Kamare, kamare. Gotomera niko kwisa. Zamuka mara. Aya matara ataha yose. Kubera ngo warutse mu ikanisa. Je nije wa nyuma. Wongera gufata kuri aka kantu udafite permission, turagusukira kariya kanani kuzuye. Sawa, zara tugusuke musukire dati. Si nyinshi. Utarareba. Mwabonye iyo nabatumye. Uko abantu babiri bamaze kunywa ntabwo akigera nawe. Mubaye nyinshi. Oya, yagiye. Nyinshi bene wanjye. Kandi ica gasanzwe kamenyereye. Gotomera. Ni kamutamba ako gashira. Kagica nimba ariko gafite esito imeze nk'iyarara. Iko kukana kagotomeraho. Daudi. Twagi ni wewe. Amata turasubizayo. Abagore abe nka gatandatu. Ndabona ko turampurasa. Oya. Bazakubita umuntu igikucu. Oya. Izina ry'Imana. Tevere. Sikia, sikia utacha. Kimeze nk'igikecuru gifite imyaka 100. Ariko kubaho nyinyi nkaca nyogokuru. Ariko ngo bitera ngo gatera kakana. Reka mara. Ntabwo mbajya guterera, ndacyarindiriye, simbajya guterera. Nta myitozo ikeneye. Nta myitozo iriho. Soma. Neza. Ntabwo mbajya guterera, ndagafata gusa. Cya gikombe Yesu yanywerewe yarakibonye aratinya, agera aho asenga ngo mwitevere indenga nimba bishoboka. Kuba bafite no gushira. Hano njye natandukanye, hano ameze nabi mubi cyane. Ukwiye kwitwaza nibagushire hagati tukurebe. Yashyiramo dinete ni nka kofero. Arega. Umuntu uko nguko ndo. Hano rero cyari ugerageje. Igongwe. Ntabwo kugerageza. Ni aho ngaho. Twese. Turakurenganya ngo None rero ko mwamushize no tevere kumenya. Nawe yenda kuvuga ngo uraregera. Nawe urahenderanya. Nawe uraregera. Ishyira ahangaha urahenderanya. Okay, basi njyewe kubera ndi umuntu musiri. Ndavuga Wowe uri umusire. Jewe muraza ko Iyi mwa tugende twe turi ku mwanya. Timunyize Yesu. Iyi mwana kwirebesha nk'ihene bashinza. Sura kirambira nk'iki kere kivuyemo. Kivuyemo. Nanjye kwigotera irashushe man. Sinandike nziza. Irashushe, nanjye kwigotera ariko irashushe. Twagiye n'ubundi. Kunywa rangi. Irashushe kene kunywa vuba. Zo turabitubaza twebwe. Urabiganira nde? Ejo biriya yitwanga ari Baracyari yose. Abana ntibazangoma ibyo kurya biraryoshe. Komba. Nawe biraryoshe gica. Twazenga akasaya kakinzo. Ariko nijoro wa nyuma nyine uku nguku tugiye guhindura iyindi game. Apana yo guterera akantu uzana iki ibindi bintu. Oya reka reka. Ukenera TV. Ama TV. Timuze nano amategeko. Oya ni ukunywa. Amategeko ni TV. Murasubiramo ngo TV. Sawa. Ariko iyi Ntabwo iyi game iri turahindura game tujya ku round ya kabiri. Washyizemo amazi. Twabikoze twabikora neza. Maramani tugende. Ariko bamaze umwaka wose ngora entraînement, gukora imyitozo. None uko shika ubahagarara. Ukunda ibintu biryohera gusa. Karasana. Urakanda haya kugakanda nkuko. Sawa. Oya birashushe. Lo premier encore. Komeza. Twagiye. Komeza. Yanyinyiriwe wogira ngo yariwe n'inda. Mana, ndumva. Gufashe iki? Nta mwana w'umuntu. Imana yanga Oya abantu. Oya. Oya igikucu. Timuheze timuheze. Kwe ko batamuheze. Oya timuheze mubwire igituma. Bareke duhindure ino uzane indi. Oya guterera. Nimba uhisemo igikucu cyangwa TV. Abantu kinguru. Jenda kigukubita. Oya ubu ntabwo ariho wakubita. Sawa musukire rero. Nimba atari ukora Iyo TV itarashira igemu. Karambike. Ngorane tugahagarara. Nicyo kibazo nababwiye mwashyizemo amazi. Twagiye. Kina. Kina. Mana tureke kavuga dukore Okay, kwanza. Hazavuga umuntu ushikira. Kandi munyubahe. Len Ikibazo nuko bishyushye Gafungure, umuntu yoza gafungure, gafungure. Ariko nahoze tiwoye. Turi mu bukwe. Ibaze ntiwuyimire. Ese uri kwa Kara uzi ikindi kibazo kimwe gihari. Akibonye aratinya arasenga ati da. Kunywa TV. Nimba bishobokite amakosa yawe. Ntakubuzwa. Tugende kuri Google. Kaguge bene wanyu. Tugende kuri Google. Reka reka. Kunywa TV nyinshi ni amakosa. Ntabwo byose kunywa kiriya kibice. Nindi unywa kino kigo. Wowe urafata uradukora. Uterereza umuntu. Uterereza. Ayo ni amakosa. Muhindure game. Ntabwo. Apana gutera ugakwiye. Abantu bashyizemo amazi make. Ndayanyweye amata. Tera. Reka twaramuye. Jeki naravuze. Ucece. Ngende. Umusukire. Ndakudema, ndakudema. Nzanababwiye nta n'umuntu n'umwe aho ngaho. Ikibazo Tuzuze cyane. Stop. Kijya kintu kirashira ryari. Okay, kina na. Turakina ngo dutarama. Kijya kintu. Ibyo binure biragutumuka mu masa. Kandi ubuzima ari binure wa. Si ibintu. Kandi umuntu ufite ibida. Gusa kunywa Wewe. gusa kunywa nyinshi si Ufite mwiza. iki? Isima. Zica abasoda mu mubiri. Oya, ikibazo nuko mwahuje inzu. Tevere n'amata man. Ntabwo bihuye. Tuzane tevere n'igikombe. Ni nk'urupfu no kuba byose ntibibana. Twagiye braza. Oya, ikibazo gihari ni uko nayo ishushe. Yo mu nzu yaho. Ikonje. Wogotomereka kuwa bari kuwabura. Ikonje ntawuzi nyine. Gotomera ko n'ubundi ntabwo igera uko Jewe muri mushyiriye yaje iheya ku ruhande. Yahoze dongo, yahoze. Siko y'inkoko, ushaka kunywa reka amata. mbe n'isuka. Oya. Kuwanyanyasa wenzako urumayo. Sete. Erere. Urakoze cyane bastard. Amen amen. Yewe nagereke. Reka kutwibuka. Undinde Mwatugende. gotomera. Igihe waragusuka ndio bagukubwira. Nasubira rero uruma yo. Inywa yavuze. Kuko numva ko Imbabazi. Iyo gahanzi wa. Azaremera huruma kwe. Urumayo. Oya, taza repetition. None nigura bunani. Mu bato bitwara mutabazi tari muto. Mu banywa amata turi. Inyuma ntabana. Karamera nk'ikimasa gaya kimusa. Igaca igaendi yacu na regisi yawe. Murazi igaendi yacu. Shikiwe nama. Amata. Twagiye. Pita Amata yo. Usukira ya mamesa. Sukira kino kintu. Tevere turayimanze mu izina rya Yesu. Oya, turamushikira. Uruma Kugira nkeya bre. Kera arayimaze wa. Oya irashize. Oya, yabonye akeneye kumara inunda. Iwe Ntabwo afite. Oya, urayifite. Oya ibyo kurya Icyo ikora ni yare piscine. Dore fujo maradhi. Maradhi ni bakwenu. Bakishire. Oya, twavuze nije wa nyuma urangiza. Iyi game usugaye gupfa. Iyi game ira Kina wewe ndangije. Urayanywa amata. Ko yakabana w'Imana. Aho Nimba yagira ngo ni ikingorongotsi. Ke usoba Mu bukopo bubiri. Kweli. Kubera bigize nabi. Mwese Inka tugende. tonde. Ibutubwira game duhindura apani yakaruka. Nakamba. Oya, oya, oya. Oya hindure azane nimba kubaza ikibazo nimba ibibazo. Tugire gutera gatatu. Gatatu. Nta kibazo. Gatatu. Gatatu niko Nta kibazo. Cyangwa kabiri. Oya, ndanze. Ni rimwe. Sawa. Turagira amajori. Ni rimwe fast. Ese yagufashe iri? Aha. Gute? No. Wakuzanira iki? Twagiye. Jeki ndayivira. Mwavutse. Bakunze ibintu byo kunywa ibyayi, Uziko ni Yesu kumusara. ibintu by'ubuki. Igorigota. Kugira ngo bari kumwe. Wabaye abantu bari haratuka bahonja nuko bitokuri uzogenda ushake TV uyu muntu. Kuva mbaye. Imwa. Nibwo nkicumbika. Ko utwara abandi vuba vuba. None uzingana nawe nani? Tawaka kule. Iyi ni bazakoramo ibinini bya malaria kinini. Yagufashe. Ni ukugushakira kiri. Cyangwa umuko gutwaye. Tuzobahonja abantu bacu bari kuri kamera. Ukunda mwe kandi. Umuraja cyane. Kabe hose. Kabiri. Kabiri. Oya, navuze ngo ni rimwe. Nimba tumwe Ni kabiri turi benshi. Ni rimwe. Kabiri ni wacu. Tumaze kumwe kabiri nabi wanyu. Kabiri kari hano. Turagabanya ariko rero. Tugabanyeke. Ahubwo tugiye kukuzuza. Yewe yagiye kudukwira twese ko turi batanu mwujuje. Ni ya. Twagiye yego. Ngo ni cyuzuzo. Yazari baba we bagusukire. Yewe cyane bwambatiye baba we. Ngiyo menya ngaho umuntu Kuva kuragaragaza. Utagaragaza ubundi naho bahagarika. Gore. Nta muntu ugahagarika. Ni accident. Nta muntu ugahagarika. Nta kibazo. Si turi hano. Twagiye uwa kabiri. Batiye babaye baba we. Ngiyo menya Ntacyo bitwaye. Uratwara izo sunzume ngwino. Urahunga. Urumaya nyuma. Nta muntu ugahagarika. Sukira amata. Barazana ibya Google ngo kuri Google ngo ntibyemewe. Sukira amata. Twagiye. Sukira amata. Uyu nguyu atazokimara. Ntakugotera gutya. Reka yurutse wa. Ibyo ntibitureba kubera ko nta maso. Uri umusaza wowe. Shyiramo. Niba bwakunaniye gupima uvuge. Twende twatwimye. Njye sinzambere. Okay. Oya. Ngo murayibwe. Nuko. Oya, Iracyari nyinshi. Iracyari nyinshi. Okay. Nta muntu wamusukira. Wowe n'umwe urabuvuye muri equipe muri game uko ndumva amajambo. Muri game kubera. Iki ariko Simba muri game. Simba. Inya. Game njye Ni mu musaza. Wewe urinde wewe. Uranga mamu. Simba. Nimba ari turuganishe nimba umuhamagariye. Je bagiti. Tega nani na profit mutsuko. Kunywa dawa. Verbe boire. Bive. Ijambo boa. Lete. Ver. Ayiwe ayiwe nono aho yahoreye yabaye bururu. Twagiye. Niko biri. Si entraîné. Ese ntuzenze ikibazo kuko antrenera. Uko si entraîné. Wowe ndagukura muri game. Indukura. Wowe ndo kuguramo wa muswa. Ayiwe. Pesa. Wowe Umwana we. Umwana we. Goku. Mana. Ntwa. Tawo gahagarika. Izina rya Yesu. Oya mumaze gutandatu. Aya mesa. Wiki dore gara yize. Yaje nuko yari ngaho ngaho. Dawe ndetse mbabazi dore mutange kwime. Bava kugoye ku mujambo. Genda baragwamagara bahita bihari. Ubwiye ni birakosta. Bicuye. Liza. Si kuva mbaye. Mungu nusubira kuzunguza turakongera. Kandi akora nduza amahere yanyu ndawurusha amanyama. Turashira isa n'igishirira. Twagiye. Kurandika imibisi. Twagiye. Kandi inde. Gamusko rwakihutishanye. Nta gapfu. Umusatsi mubi nguwa mama. Niki imbwa yaguye mu mazi. Imbwa yaguye mu mazi gukora mushekerera. Gira vuba reka. Nibuze ngo ni ideni. Kwigira nkaho ufite ubwenge bwo kwigisha. Uyu ni umuhogo. Bakura yikongera kwimena ndakongera. Turakongera. Yayimenye. Barigirisha. Oya, bayishire ku. Yayimenye. Oya, ni bayishire. Ikazunguza. Nimba imenye bayishire. Cyo kwiraba kizamuka. Rero ko naziyasho. Kirazamuka kiba. Ugurusa. Ishiriramo ka Petero gaki. Yahise. Oya, nayibara. Ukira tu. Kora karamafunga kamwa. Oya, tureyongera bundi tu. Muri ikibwa. Wongere. Yeme ba. Itanu mu amata. Aya. Sawa, musukire. Irashizeho. Pita, iyo yaravyaye se. Musukire yose. Umugiriwe. Sinopima boraza. Ege yobe ndagukwira. Iki ndakwira. Nta Iyi ngiyi ndagukwiriye. Sinopima boraza. Wabonye tugende ituze. Amata azobashikiriye. Amata yagejeje. Amata. Amata. Uzoza ubura ntazozamura. Tuhagarare gusa. Ariko none kiri gitangaza. Tuge ku mata mana we. Sawa. Yo! Imbwa wari Nabonye wagereje mutabazi. Ni yawe, yari yawe. Yari Karanyura. Iyo yari Yanguza. Siwe wanjye. Yanguze. Uri umusazi fere ni twamushyiramo ngaho kugira ngo. Kare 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 kare. Ni ukuri. Ariko ni uyu niwe wa mbere. Mana. Nawe yawe. Kunywa amata. Twende dusomaho twese. Gake gake. Araranguje. Kurashuna Nashuna. Oya, iyo afite vere ategerezwa kuyimara. Twagiye rero, twagiye ku mata. Telefone tuyikuyemo. Tugiye ku mata. Unaniwe komeza dukina. Ubu wakora ntiharamara. Ntabwo Reka mucunga ahubwo ni n'igiti. Genda mwana. Kindamu. Iwe tubwira iyindi game mbe mpaye umwa. Tubwire turabandanya hano. Twagiye. Amata. Turakora iraundi inshuro zitatu. Ubu tugiye kongera no Muri gutera. turanyigwa. Turahita tuja ku isende ya kabiri. Birabituma. Oya, oya ntabwo bikunda. Eke. Njye sindimo. Isende ya kabiri kwa na TV. Tevere yaje. Tevere. Kwanza barazana izindi. Tugende mama. Tugiye ku mata. Mara. Ah, itonde rero. Amata none ni mubikora cyara mu kirahuri. Mara ukeneye. Naho mpari. Sitwaba tukavuga. Twagiye. Guys, mwabonye ko kino kigira amafuti. Karama kanyara twambwira ngo ni nyirakuru. Igise intuzi. Mutabona. Gira mama. N'ubwanwa kwibwimba. Nawe dusobanura. Abantu bariko baradukurikirana icyo nobemvitaho ni ukugenda ugapima TV nawe ukayumva. Ibyo nshaka kwibaza ngo ni imbere ya kamera ni cyazo wazanira cyane giteye. Kwa TV. Ndakurahiye n'uwa TV. Ukamenya n'ahandi turabagabo. Ndaye baze kubwiye kubashakira imisipi. Cyane zinzobazanira ubutaha. Bazombwiye. Kurya imijarete. Uko umuntu umusore Araruha apfukame aricara kugira imene ko turakubona kandi ukayimena hano urareba. Uragerageza kabiri. Ibyo kwisa gukurikira kabiri ya mata. Tuzodutera kabiri kuko rimwe ryatunaniye.